Iyi sugi muri kuyibona, iyi sugi muri kuyireba. Ubusugi ni umuti ungana. Ah! So nizere ko nyine noneho naje nabaye umwana mutoya nyine, naje ndi isugi. Noneho ego mumbabarire cyane ta. Nyine masugi nyine se suzi ko aba ameze nka gutya nyine, kujya arebaga kiri isoni. Okay, tugendane neza rero. Nshaka kugira ngo noneho ewana, nshaka kugira ngo dukorane neza fresh. Noneho gutya ni ukuvuga ngo isugi nyine uyirongora gute? Nshaka kugira ngo nkubwire ukuntu urongora isugi, ukuntu uzarongora isugi, cyangwa se nyine uko uzabikora nk'iyi sugi muhuye, urabona wabigenza ute? Ah, nyine urabizi ko amasugi twigirira isoni. Ah, ah. Ariko nanone isoni ntabwo ari nziza, uba ugomba kuba proud kuri umukobwa nyine, ntihakagire umuntu uzakureba mu mutwe, sibyo? Mba nshaka kugira ngo noneho ntinyure n'abakobwa b'amasugi, kugira ngo nyine bajye bagira ukuntu bitwara ku basheri babo. Ukuntu rero nk'umugabo ashobora kurongora isugi ni uku nguku. Isugi riragorana cyane. Ushobora kuba wenda umukobwa wawe rwose wumva ko ugomba kumurongora, ariko kurongora isugi bishobora gutwara igihe kinini cyane. Ushobora gufata umwanya munini wo kumwubakamo ko agiye kurongorwa. Barashyukwa ariko ntabwo baba bazi ngo ni ibiki bagomba gukora. Nicyo kintu nshaka kugira ngo mbabwire rero. Umukobwa w'isugi, kugira ngo uzamenye ko yashyutswe, arangwa no kuba afite utuntu tw'udusoni twinshi cyane. Ashobora kuba kwisanzuraho, yagufataho, yakuryamaho, yakureba nyine ukabona mu maso nyine ukagira ngo nyine ni ukubera kugukunda. Ariko iyo uri mukuru uhita ubona neza yuko yashyutswe, akeneye kurongorwa. Uragenda nyine, kubera ko uba uzi neza yuko ntabyo azi, utwara udutoki ukajya gukoza ku gakariso hariya, ugasanga hatose. Rero ni ukuvuga ngo iyo usanze hatose kuriya, ni ukuvuga ngo ni isugi nyine, ntazi n'ibyamubayeho. Wenda ashobora kubyumva ko byamubayeho ariko atazi ngo bikorwa bite. Wowe niba uzi ko wabikozeho, icyo gihe utangira kwa kundi nyine umwiyegamije nko mu gatuza, agatangira akisinzirira kuko ntazi iyo biva n'iyo bijya, agatangira rwose kukuvugisha byananiranye, ugasanga arasinziriye nyine, agusinziriyeho. Ibyo bitotsi rero, kubera ko uba uzi yuko uri bumurongore, utwara agatoki kamwe kamwe ugakoza ku gituba cye, ugakoza ku mushino gakeya, ariko gakeya kugira atamukanga kuko aragorana. Warangiza ukamanura hasi gatoya, ukinjiza urutoki noneho mu gituba nabwo gake cyane, gake, ntuwinjizemo indani kuko wamubabaza, kuko aba afite akobo kakiri gato, kuko urumva ntabwo kaba karanyuramo imboro. Hanyuma rero ikintu mba numva kiba kiri kunsetsa buriya ni uburyo nyine n'uru rutoki rutajya runyura mu isugi. Ariko nyine mu kanya, kubera ko kubera sentiment mumufitiye rwose, ubwo mwakundanye, muri guhoberana bya buri kanya, muri gusomana utuntu twose, hanyuma ugafata ya mboro yawe yashyutswe ugashyira mu gituba cye, ukigeza ku munwa w'igituba, ugashyiramo gakeya gakeya ku munwa w'igituba ariko utari winjiza. Wenda ushobora kubikora nk'inshuro nk'eshanu byibura, kikamanza kikahatosa neza kuko nacyo kiba gitose, ukinjiza atabizi, kikanyerera, akajya kumva wa mutsi uraturitse. Muri kwa guturika urumva nta bwoba uba uri bugire kuko uba uzi yuko ari kurongora isugi. Biba bisaba kugira ngo Noneho wa mutsi kubera ko uwuturikije urasunika cyane kugira ngo atakwiyaka mu buryo utari busubizemo, kuko iyo igezemo indani ukongera ukazamura, ububobere buhita butwika wa mutsi akamera neza nta kubabara. Noneho araryoherwa ibintu bikahava. Kwa kuryoherwa rero ntiyibuka ko nyine yaturitse umutsi, ntiyibuka ko n'amaraso ari kuva, batangira guseka. Wenda arakandi kajwi ajya agira ukumva asa nk'uri kubabaramo ukuntu, ariko ntabwo aba ari kubabara, nuko aba arimo kuryoherwa. Ni ukuvuga ngo icyo gihe umurongora gahoro witonze, ntabwo urongora nk'aho urongora umuntu usanzwe arongorwa, ntabwo urongora nk'aho uri kurongora umuntu ubisanzwemo. Ni ukuvuga ngo rero mwa bagabo mwe mujye mwihangana, niba uzi yuko ugiye kurongora umugore umwana w'umukobwa w'isugi, icyo gihe ni umukobwa, ntabwo ndi buvuge umugore kuko nta mugore w'isugi ujya unabaho, ntabwo bibaho. Ni ukuvuga ngo icyo gihe umurongora gakeya ariko gahoro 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 paka igihe amenyereye, ku buryo wenda no mu kurangiza kwanyu birarangira mu minota wenda nka 30 wumvishe yongeye kugukoraho, akumva nyine arashyutswe, noneho yumvishe bya bindi wamukoreraga ko ari byiza, agize ubushake bwo kurongorwa kubera yuko wabikoze mbere. Byajyaga wenda bimubaho agashyukwa, ariko nyine atazi ibyo ari byo, atazi iyo biva n'iyo bijya, atazi ngo bayishyiramo bate, ariko n'ubundi ni ukuvuga ngo biba bisaba kugira ngo uba uri kumuganiriza. Ashobora kukubwira ati sheri ubikoze gute, akakubwira ngo zana intoki zawe, akagutinyura no kuba wafata ku mboro y'umugabo ukayifataho, ukayifataho ubutaha ku buryo utazongera kugira isoni n'ikimwaro, ku buryo uyumva nk'imboro nyine kwa kundi urukumbuzi ruhora ari urukumbuzi paka. Bishatse kuvuga ko nyine mu buzima bwawe uba ugomba kumva ko niba ari isugi cyangwa se atari isugi, uba ugomba kumenya uburyo ugomba kurongora, kandi nanone ukamenya ngo uzabikora uku nguku, ukamenya ngo ugomba kurongora witonze, ukamenya ngo gucumita ni uku nguku, ni gakeya ni gakeya, kuko muba mumeze ugiye gucumita uhubagurika ni nko kurwana, niko nabivuga, wamukomeretsa akaba yagira ikibazo kandi ntabwo ari byiza. Bishatse kuvuga ngo rero iyo sugi y'abandi nyine yitegure, mufate umwanya munini muyitegure, urongore nyine nk'uko nabikubwiye, hanyuma umutima wawe n'ubwonko bwawe uko wabimukoreye n'ubutaha ariko uzabikora, utangire nyine ujye umumenyereza, kuko bitangira biryana ariko birangira biryoha nyine nuko nabikubwira. Umugore nyine ubwo uba wabaye umugore, ntabwo uba ukiri umukobwa w'isugi, uburyohe buba ari uburyohe nyine, ni kwa kuntu utangira kubona umwana w'umukobwa yananiranye kubera ko nyine nibyo nshaka kugira ngo mbabwire neza ko muba mugomba gufata abana batujuje imyaka iri hejuru ya 18 mukabajyana kure, kugira ngo izi video tujye tuzireba tubikwiriye, tuzirebe dukeneye kubibona. Kandi mbibutsa neza yuko ugomba gukora subscribe, ugakora share, ndetse ukaduha link tukamenya ko ibintu bimeze neza cyane. Nkomeza mbashimira, ni byiza cyane kuko ngewe ndi hano kugira ngo njye mbikemura byose. Murakoze cyane, bye.